agahinga bakamwonesha ngo ataha wandangira umuntu yajya nshugira ino myaka maze ubundi kareba nkuyuzuye kuko mbere ngo banyangiza imigozi do yarariwe sinamenya niba ari inka niba ari ihene ntabwo nzi ibyo ari byo muraho yemwe baho neza mabuja niko mutuye inanga ikintu ndimo kubabwira ndabibabwira ko imyaka yanjye bayangije sinzi ikintu kinyonera noneho ndimo gusaba ngo mundangire umuntu uzajya ncungirira imyaka ariko se muri mu biki ako bantu bahungu nibwo kujya mwandangiye umuntu ko nzajya muhemba buri kwezi umuntu kanyihere mabuja kanyihere we umva nuko kimara kabe we umva ariko uzanyishimira nuko uri mbabara rwose none se wowe wanyu ni he nacu inangaha hagana hese inangaha rwose nose umuhungu we nubaye none uwirangaha mabuja ntabwo ibyo bintu rwose uyu nguyu watuye hano hepfo ndamuzi mabuja nibyo rwose n'amafuku ntabwo zigera ntabwo nakuzera ibintu nukuri nzagakora mabuja ako mabuja shatse mabuja waranze se ariko se n'iki kigunda cyazana imbeba zikajya zinyonera niba ari imbeba niba ari inka ntabwo mbizi ariko nzashaka umuntu mana we cyane umugore murenga mukore muze mwebwe neza bitesha muze wafashije ndashaka gusaba ikintu kimwe gusa wandangiye nimba hano hari inzira hano hose ndi kujyana muri hasanga urutoki iyi karitsiye ntabwo nyizi wafashije rwose muze ndakwinginze mfasha pe inzira rwose ari umukobwa ndi gushaka namubuze bose yamumbajije nimugura baranyica umukobwa w'umuntu uramanuka urahura n'umuhanda muze murakoze rwose murakoze pe murakoze n'ukuri murakoze muraho neza muze mukomere mwari mukomeye ndabona murashare sena zawe rwose ni nziza kabisa ndikora isuku rero muze ikintu kiri kungenza nta mukobwa nabuze ni rwose nta mukobwa wamboneye yabaciye muri izi ce ko namubuze umukobwa mwiza ukuntu wambaye agashati k'umutuku wambuse nyine usa nk'abanyakigali ndaramye si ndimo kwishara sinako ntigeze mubona nakuntu waba utamubonye asaza yikegeye rwose namwe abakobwa rwose ntabwo babacaho ngo muyobere namubona se simukure ko aciye ahangaha yamuze rwose namubuze pe nta nubwo yaba yanyuze muri izi ci ubwo yabaciye ahangaha ndamukuremo kabyara muze sawa reka tuzasubira komeza shari suna iyo mubona bamukurangiye bamukoreza hose murakoze muze Alo? Mwageze ku modoka? Nanjye ndahiye. Sister wadaye n'umwanya basi kadusuza mwiriwe neza. Kutikora haradusuza atabishaka tutamwanduza pe. Akuri misa. Si unawe ruwinahara? Ntukabaze umenye umukuruza umwanda w'inahanya. Ubwo ndi umunwa cyangwa ndi inkoko? Hagati aho ngaho uhitemo icyuri cyo. Wakumva nyine. Sister basi we utari wanagenda kugira ngo wamaye nimero kawe. Na telefone. Telefone gira. Ese umuntu abashaka yabona gute? Ariko tubona hari kundi kuntu umva ushaka kutubana kutaruka. Nasi basi wanyumiye. Uko boss yakubuze. Imbere twakure uri wagiye he? Hani so. Cyanda wayo muri twatuganira. Busi imbere yakuntu ntuzi hamwe naze ngusana hose byari urutoki na. Cyaburetse mwana. umva akobwa ni icyuma cyakibo kije cy'ubudukuru mu kintu cyane ibisazi by'ikigari cyangwa n'umukozi wabo Amateka ndabona usiga umeze neza ariko ndabona amafaranga ndi kugura ko yabyaza umusaruro nagura Abusheni mbambwire maze iminsi njya gusenga bakakumbiraho ibintu kandi nayo maze iminsi y'ubukene ariko suga ibyo ni ibiki utangiye ujya gusenga mukirirwa muvuga ngo nkora akahe kazi abo bantu nibo batwubakira cyangwa ninjye nawe twigomba kwiyubakira ese urashaka kugira ngo umenye iki waburaye wabwiriwe
wabuze umukozi ugukorera akazi ka mu rugo ni icyo ushaka ako sheri urugo ni rw'abantu babiri ni gute njyewe umugore wawe nazi ibyo umugabo wanjye akora numbwira ko waburaye uzambaze ngo akazi bimeze bite sibyo ndakwiye nzongere kumva umbwira ngo abo bantu basenga sinshaka kongera kumva dukunda ako sheri reka nyine tubireke kubera amagambo mbwiye yose ndumva naniwe mu mutwe nzanira amazi boyi kandi nawe ushaka mwana njye nizana amazi kuri uyu mubona niko twirwanya n'akasike uretse ikijyanye bose naje ariko boy nsigaye nywera amazi mu kajerekani nta kirahure kirimo kuri ya nyine mwese muri bamwe njye naravuze narabushe uri gukora iki se naje bose sukira amazi boy we cya gikapu nari nkuhaye wakibitse cya kintu wamaye nimugoroba kimwe gina agasunika kinini kimwe nagina agasunika ariko se vuga ibyo mubashije maze nanakirebyemo igikapu saza zina hamwe asuzuka urifata ugafata umuntu w'umukire uzwi muri Kigali hose ukajya ukambira ngo ndishaka ntago wumvishe ibyo ngiye kukubaza uri muri amwe ibintu byashaka abasaza bina hamwe abaye muri kuno gukira no gusara akira se nari ndwaye ubuse ngenda gushaka kukubaza ndagusuza nkubaza ngo ninde ukunyuzeho umusore umanutse yirukanga ajya kureba bene wabo nawe nkaho utakumvishe ibyo nkubaza ukaza umbwira ibyawe ntazi ngo ni ibiki ubwo se uri kumva ibyo ngusuhurije nkubaza cyangwa turahuye kirukanka kimeze nk'ikibiribiri dore kirenze iriya nibyo ari wirukangaga nawe umutaniye numva ubwira ndagusobanuza ndakubaza iki cyaro kina nta bayobozi mugera ngo bayobore mukawuke umutwe ariko se sha iki ni kiraka wampaye hoshe uzagiye abana Yesu we ukwiye amasengesho ukwiye amasengesho nawe urimo ibisimbu uzagiye abana narabishoboye ubwo nabonye umuntu uzajya acungira imyaka nta muntu uzajya kunyandisha uko yiboneye se muze uraho uratashye ndatashye utashye kare ndatashye maze kurwombera umva rero ikintu nje kukubwira ndashaka ko ku manywa uzajya ukorera urutoki neza ukarwicira ubundi ukancungira ino myaka nanjye nta kindi nzakora ni ukujya nguhemba neza nk'uko twabivuganye uzabukoze nanjye nzacunga neza rwose urakoze cyane yego nzagaruka ndebe ko hari icyahindutse uzaza urebe niba usanga naracunze nabi nanjye icyo gihe nzaba mbuze igihembo cyane oya uri umuntu mukuru ndakwizeye sawa urakoze cyane sawa nanjye niba nzajya niba umutima uzaba uri yego yego nta kibazo n'umufungure nari nsize negetse bimeze bite se ni sawa bose twari tuje ndabona mwubahirije amasaha ariko bose izi misiyo dukinisha hano mu rugo iwawe wizeye iki ku buryo wizeye umutekano niba ugomba kumbwiriza aho ngomba gukorera gahunda zanjye umutekano ujye wirindira ikibazo ufite n'iki bose uzi ko umukozi wawe n'umugore wawe bashobora kudukengura umukozi ni uwanjye n'umugore ni uwanjye ntabwo banyinjira muri gahunda mwibyo mugomba kumenya ni ibyanyu bose
sigaye mbona harimo akabazo kabisa. Ikihe kibazo? Amaniga yose nzi nayo tugendana sigaye yarantinye sigaye afata nk'ikinyamaswa. Nuko ari ubimenyereza. Hari akandi kazi muhuriyeho. Ibyo si nyine kubyumva. Nubimenyereza akazi kazapfa. Byumva boss. Okay. Cya gikapu nagishyize kwa mutipe. Mugende mugifate. Nta kibazo. Nabonye umukozi ashobora kuza. Sheri. Sheri. Bari abagabo ko bambaye bagahita bagenda. Sheri, twapangaga gahunda zo kujya gusura umuntu kwa muganga ariko urabyutse. Sheri, njye ntabwo ndi umwana. Kandi mbona uri kumbeshya unshisha hirya no hino. Ntabwo nakubeshya. N'ukuri umugore mwiza. Urabizi nta kintu njya nkwima, nta kintu najya nkukorera. Ariko twapangaga biriya byo kujya kureba umuntu kandi si ubizi se. N'ukuri. Nta kibazo. Sawa. Ese boss ma. Muramurasa umuntu murahiye. Haso ninda njya kugenda ihangane rwose ihangane kabisa. Ese wanaguye boss wamukinga. Ubundi se wari ukiri he? Baba gwe. zamuka se Boss njya kuzana imodoka. Nawe nawe. Boss ihangane rwose. Ihangane pe. Ntago wumva ngiye nkunyukagura ubibone. Kakubayeho ahubwo. Ibimbayeho ntago bikureba. Nakwebwe ndi umishahugura uyu murima. We n'ubutindi ufite ntago imirima waranye ngo njye mu biciro nawe. Vembe rugenda. Ibibazo byanjye n'imiryango uri kwinjiramo. Ntago nkubwiye ngo kugira umugore ko ntago namuzanye.